kubaha umwamakuze kubaha haleluya uruko bazajya bamuye uruko bazajya bamuye uruko bazajya bamuye ibamicaje pikoreshe y'umwami uruko bazajya bamuye ibagenda bamutambira imbere uruko bazajya bamuye uruko bazajya bamuye uruko bazajya bamuye utambira imbere uruko bazajya bamuye wiwuka imirimo myiza nagukoreye uwiteka we karame data ndakumva nasenye ibicaniro bya bayari nakurwani ishaka ndimo ndakumva data ibuka ibuka utubire kwa Hezekia ibuka ndamubwira ngo ukise data ibuka uwiteka we karame data naragukoreye reka nsubireyo Muri corona waraturinze we uturinda corona uturinda n'impanuka uturinda ababyeyi bari bagiye kwa muganga barabyara barabyara none barahetse we ariko uzikurinda uzikurinda mana we mana uzikurinda uzikurinda mana we turi mu bitaro tubaye turembye tubaye turi bazima turashima izina ry'ima yadukuye mu bitaro zaburi nshya Imbaraga, imbaraga, zero tizidi
baraga zose zose zose. Hari baraga imbaraga zero tizidi baraga zose. Isoni isa Yesu haruburizi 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 uburizi urutubu uburizi bose ukonu kaisu. Baraga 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 zijitangaza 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 baraga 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 Hariho hari baraga baraga zirutizidi baraga zose izo ni za Yesu. Haleluya, haleluya. Yes, amen. Yes, Bose, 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 Bose,
Dufite Imana ikomeye n'umukozi w'umuhanga. Dufite Imana ikomeye n'umukozi w'umuhanga. Dufite Imana ikomeye n'umukozi w'umuhanga. Mujye cha meshake sadura kana bedenego yerekanye ko mubyaremwe na muhanguri wo nkayo. Imani
mesha kesa dura kana bedenego ubwo bangaga gupfuka mijishushanyo babajugunya mwitanura ryo muriro mugiye bageze mu maze basanga marayika yahageze baratembe Shukunyemo abari wabafatwa n'umuriro Mesha kizatura kana bedenego Uko wangaga kupfuka mirije shushanyo Wabashukunya mwitanura ry'umuriro Mugiye bageze mu maze basanga marayika yahageze Baratembera Baraganira aba bashukunyemo abari wabafatwa n'umuriro dufite imana ikomeye n'umukozi w'umuhanga dufite imana Dufite imana ikomeye n'umukozi w'umuhanga Dufite imana ikomeye n'umukozi w'umuhanga Naratanga Nebukadineza aratangara ategeka ko babamuzanira akabareba yitegereje imyambaro yabo asanga n'imizima yitegereje imibiri yabo aratangara yinukirije imisatsi yabo asanga n'imizima ati kudakorera imana yanyu n'ukunyagwa zigahera pe Umwami Nebukadineza aratangara ategeka ko babamuzanira akabareba yitegereje imyambaro yabo aratangara imizima yitegereje imibiri yabo aratangara yinukirije imisatsi yabo asanga imizima ati kudakorera imana yanyu n'ukunyagwa zigahera pe Umwami Nebukadineza aratangara ategeka ko babamuzanira akabareba yitegereje imyambaro yabo asanga n'imizima yitegereje imibiri yabo aratangara yinukirije imisatsi yabo asanga n'imizima ati kudakorera imana yanyu n'ukunyagwa zigahera pe Dufite imana ikomeye n'umukozi w'umuhanga Dufite imana ikomeye n'umukozi w'umuhanga Yesu ashime, haleluya Dufite imana ikomeye Dufite impamvu Yakuririmba Ndumva nuzuye Amashimwe Nukuru iteka yakoze umuntu
iyi ni korari Omega. Reka dusabe abana b'abaririmbyi ba korari Omega aho bicaye, nsabe protokole ibahagurutse ituzanire abana hano imbere nabo dufatanye gushima Imana. Amen. N'abana b'abaririmbyi ba korari Omega, ni Omega y'ejo hazaza, ni Omega twaboneye mineza y'Imana, ni Omega twaboneyemo ibitangaza by'Imana, ni Omega twaboneyemo gutabara kw'Imana. Dufite Imana yaduhaye uwo mugisha, abandi bari ku mashuri bagiye za secondaire, abandi bari za kaminuza, turashimira Imana. Nka korari Omega nk'uko umushumba yabivuze cyangwa se insanganyamatsiko y'igiterane, basabe bampe mikorofone yindi. Amen. Yes. Nk'uko insanganyamatsiko ibivuga, natwe nka korari Omega dufite impamvu yo gushima Imana. Aba n'abana ba korari Omega. Reka dusabe bene data twabanye muri korari Omega, hanyuma yaba ubuzima cyangwa se izindi gahunda zitandukanye ntibyabemerera gukomeza umurimo w'Imana muri iyi korari kubw'impamvu zitandukanye, abimukiye kure n'abandi se bagize izindi gahunda zitandukanye. Reka tubasabe aho bahagurutse, twifuje kubana nabo muri uyu mwanya wo gushima Imana. Reka nsabe abaririmbyi twaririmbanye muri korari Omega aho bari bahaguruke nabo tubakire. Haleluya. Nabo banyemerere batere intambwe bigire hano imbere. Banyemerere Omega yishimiye kubabona. Yego. Ugiye kitari gito. Ugiye kinini gitambutse. Nabo ni bahagarare hari imbere. Ariko batambuka bakaza muri korari tugashimana Imana. Nimukomeze hano imbere ntacyo bitwaye. Abatwara banye twibuka imisozi twazamukanye. Yes. Twibuka ibibaya twanyuzemo. Harimo abafondateri b'iyi korari, natwe twagiye twubakira kuri bimwe bubatse abajemo nyuma. Twifuje ko uyu munsi twashimana Imana, kandi tunabashimira ko twababwiye ko dufite igiterane cyo gushima Imana mu kazi. Uriya mubyeyi Hana yaravuze ngo ni njye wa mugore. Hana yari afite ikibazo abona nta yindi nzira. Yari ingumba nk'uko Bibiliya ivuga, nta kindi kintu na kimwe cyari guhindura ubugumba uretse Imana yonyine, kuko na Bibiliya yarabihamije. Natwe twisanishije n'uwo mugore, twari dufite byinshi bituremereye, twari dufite byinshi bituzitiye, ariko Uwiteka tubera Imana aritamurura, araturengera, aradutabara. Niyo mpamvu duhagaze aha ngaha. Harimo abagabo muri korari Omega n'abamama, niyo mpamvu havuyemo uyu musaruro. Hari aho twageze nk'abasore bituyoboye, ariko dutabaza Imana iradutabara, idukorera amakwe. Abagabo iduha abagore, abagore ibaha abagabo. Havuyemo umusaruro ungana gutya. Uwiteka nyirisi n'ijuru abyumve yuko tumushimiye. Icya kabiri Imana yaturindiye muri iyi Kigali mu buzima butoroshye. Iyi korari twanyuze mu buzima butoroshye,
bamwe bagiye baca mu ngo nyinshi z'abantu bakorera abantu ari abakozi bo mu rugo abandi twari abafundi twari abayedi twakoraga akazi kadafatika ariko Imana iduha amasezerano Imana yaduhaye amasezerano niyo mpamvu uyu munsi benshi yaduhinduriye amazina twagiye tuva mu ngo z'abantu zitandukanye ariko Imana iradutuza muri Kigali iduhaho kuba Imana yagiye ibana natwe muri ibyo bintu byose iraturengera uyu munsi korali Omega bafite amamodoka bafite amazu bafite ibyo kurya barabona minerivare bishyurira abana ku ishuri baranabona nibyo bazana mu murimo w'Imana uyu munsi itorero ntabwo ryagira ikibazo Omega ihari ntibikabe uyu munsi ntabwo waza ubabaye ngo ubabarire muri korali Omega hari icyo twigishijwe n'aba bashumba mureba turaza mu cyiciro cyabo nabyo kubivugaho ariko ntabwo mwareze ingwingiri mwareze abakura haleluya mana yabanye natwe tumaze iminsi nkuko mubizi twagiye tugira icyorezo cya covid bamwe muri twe baranarwaye turashimira imana covid yahitanye abantu benshi ariko imana yaraturinze benshi barwaye muri twebwe imana yarabakijije kandi rwose kugeza na n'uyu munsi nta kibazo twigeze tugira mu igihe twari turi mu cyorezo cya covid ikindi imana yadukoreye twabashije kubona ibyo turya murabizi ko akazi kari kahagaze ariko imana yaraturengeye haleluya ikindi dushimira imana kikomeye cyane dufite ibigo dukoramo bitandukanye abandi ni abakozi ba leta abandi bafite ahantu bagiye bakora hatandukanye turashimira imana muri iyi covid yabaye inzandiko bamwe zari zaranditswe ngo bahagarikwe bagabanywe mu bakozi nk'abana ariko kuko hari ikimana yavuganye natwe mu cyumba abaririmbyi ba korali Omega bose imana ibahagararaho haleluya dufite ubuhamya bw'ibyo imana yakoze kandi rwose turayishimira ikindi dushimira imana nk'uko mubibona yatugiriye neza haleluya hari igihe rimwe na rimwe bijya birenga umuntu kubivuga ariko dushimiye imana hari igihe twari twihebye insengero zacu zarafunzwe ariko ku ikubitiro insengero zifunguwe imana iradufasha iraduhagurutsa tujya mu rugendo rw'ivugabutumwa dutangira kugenda turashimira korali ya sipi mwatugiriye icyizere nabonye mwaje mwaradutumiye tuza kuvuga ubutumwa turashimira iyi korali yitakwe mu majyepfo yaradutumiye twafashe urugendo twerekeza mu majyepfo ari rwo rugendo rwa mbere rwa nyuma ya covid imana yabanye natwe uyu munsi namwe mwicaye aha ngaha turashimira imana iyo konegisiyo yashyize muri twe nkuko rero bisanzwe abakozi b'imana abana b'imana itorero n'abandi bantu batandukanye umwaka iyo ujya kurangira baricara bakareba iby'imana yagiye ikora bitandukanye bakabikusanya bakavuga ngo tugiye mu nzu y'Uwiteka gushima imana iyo mpamvu twateguye iki giterane cyo gusoza umwaka dushimira imana mu byo yadukoreye byose haleluya tukaba rero twarateguye ituro ry'ishimwe kugira ngo turitange mu nzu y'imana reka nsabe abadiyakoni bari hafi bigire hino kugira ngo bayegeze hino ibiturisho tubashe gushyiramo ituro ry'ishimwe dushingiye kuri ibyo imana yadukoreye na korali Omega twateguye ituro ry'ishimwe ryo gushyira mu nzu y'imana ubwo ni uburyo bumwe dushingiye ku byo imana yadukoreye tukareba inzira zose twagenze tugendana n'imana itaradutereranye twateguye amashimwe ku mana atandukanye
twategereje no ku nzu y'Imana rimwe na rimwe imvura yiguye hano turavirwa nka korari twaratekereje ngo dukwiye kurushaho kugira umumaro mu gihe nk'iki mu nzu y'Imana inzu y'Imana nayo tuyitekerezaho turavuga ngo dukwiye kugira icyo dukora ku nzu y'Imana iva naho nka korari Omega tukaba twaratekereje ituro ku nyubako mu rwego rwo kugira ngo duhome amabati yacu ava tukaba twaratekereje tukaba dutanze ituro ry'ishimwe ku nyubako ry'ibihumbi ijana Imana ibaho umugisha murakoze cyane rero si ibyo gusa twanateguye nanone ishimwe mu ndirimbo ariko mwiyuko gusoza umwaka dushingiye kuri ibyo byose Imana yakoze tukareba aho Imana yadukuye naho itugejeje twatekereje no kuri bagenzi bacu bashonje turavuga ngo ariko dukwiye ntabwo dukwiye gushima Imana hari mugenzi wacu ushonje dukwiriye gufatanya ishimwe ariko tunasangira akaba ari mwubwo rwego twatekereje gusangira na bene data Noheli kandi tubifuriza umwaka mushya muhire wa 2023 reka rero nsabe umushumba ahangaha harimo iriste cyangwa se urutonde rw'abo bantu twifuje gusangira nabo Noheli n'umwaka nyaboneka mushumba urwo rutonde muzarusoma muzabatugerezaho ubutumwa Imana ibaho umugisha rero nubundi turacyashimira Imana dukurikijeho gushima Imana mu ndirimbo Imana ibaho umugisha Nukuru mutima wanjye Ezekia muraho Ezekia we Erega ndumva badakoma kwa Ezekia Uwo ninde se kandi Ezekia we Ninde Yewe data we ndarimbye Yewe Ndumva uvuga nkakuka kenda gushira Ezekia Yo Ezekia we Sizinyugo kirese Yo Yewe yemwe kwa Ezekia muraho Uwo ninde Uwo ninde Ezekia we Numuhanuzi Urumuhanuzi Umuhanuzi Ezekia Yego Muraho nta mibereho nararembye Mibereho nayo Ntayo Umeze ute Narashize ndabona Umva mubwire Hezeki Umva uko Uwiteka mbiye ngo mubwire Yego Uwiteka aravuze ngo Yego Tegeka ibyo mu nzu yawe Kubera kwindwara urwaye ntago uzakira Ngo ntegeke Ugiye gutanga Yewe data Uko ni ku Uwiteka mbiye Ndi umuhanuzi ndagiye Uwiteka we Yewe Uwiteka mana yanjye Wibuka imirimo myiza nagukoreye
Uiteka we. Karame data na kumfu. Nasenye bicaniro byabayari. Nakurwani ishaka. Ndimo nakumva data. Ibuka, ibuka. Kutubire kwa Hezekia. Ibuka. Ndamubwira ngo kise data. Ibuka uiteka. Karame, karame data. Naragukoreye. Reka nsubireyo. Nakurwani ishaka. Reka nsubireyo mubwira ubutumwa. Mumai. Yewe. Hezekia we. Hezeki. Uramamagaye. Unani cyo bikimariye ko ngiye gupfata. Hezekia uranyumva? Ni wa muhanuzi waruvuye iwawe. Ubwo ndavaga iwawe. Yego. Uwiteka yangaruteho. Uwiteka arambwiye ngo ningaruke nkubwire. Yego. Ubwo ndavaga iwawe. Ngo wariza amarira arayumva. Okandi uwiteka ngo yibutse imirimo. Koko imirimo wagiye ukora neza myiza ukiranuka. Haleluya. Hezekia we. Uwiteka ishingiyeho ya mirimo. Ndongeye mbayeho. Imyaka yo kubaho kwawe. Ndongeye mbayeho. Akongereye imyaka 15 ngo ushimire Imana. Haleluya. Uwiteka arakuremeye nyine. Ushimire. Ushimire. Amena. Ushimire. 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 Tushingiye kuri ibyo yakoze, turiramburiye amaboko,
Nimureke dukore imirimo tuzibukirwaho. Nimureke dukore imirimo tuzibutse Imana. Ntituzapfa. Ntituzapfa. Tuzarama. Kugira ngo dutekerereze abantu ibyo Imana yakoze. Ibyo yakoze byo nitwabirondora ngo tubirangize. Kwa Tabita, kwa Aburahamu, igeze kwa Hana iramusetsa. Dushingiye kuri ibyo yakoze, twiramburiye amaboko. Nimureke dukore imirimo tuzibukirwaho. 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 Ntituzapfa, tuzarama. Kugira ngo dutekereze abantu ibyo Imana yakoze. Ibyo yakoze byo nitwabirondora ngo tubirangize. Kwa Tabita, kwa Aburahamu, igeze kwa Hana iramusetsa. Dushingiye kuri ibyo yakoze, twiramburiye amaboko. Nimureke dukore imirimo tuzibukirwaho. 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 Ntituzapfa, tuzarama. Kugira ngo dutekereze abantu ibyo Imana yakoze. Ibyo yakoze byo nitwabirondora ngo tubirangize. Kwa Tabita, kwa Aburahamu, igeze kwa Hana iramusetsa. Dushingiye kuri ibyo yakoze, twiramburiye amaboko. Nimureke dukore imirimo tuzibukirwaho. Nimureke dukore imirimo tuzibukirwaho. Nimureke dukore imirimo tuzibukirwaho. Nimureke dukore imirimo tuzibutse Imana. Dukore imirimo. Nimureke dukore imirimo tuzibukirwaho. Nimureke dukore imirimo tuzibutse Imana. Nimureke dukore imirimo tuzibukirwaho. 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 Uzikurinda Mana we. Uzikurinda Mana we. Uzikurinda njyewe. Uzikurinda abayobozi. Barinze korari man, kurindira mu byaha, kurindira uhitanye, none turi bazima, ariko uzi kurinda, mwana we, uzi kurinda, mwana we, muri korona waraturinze we, uturinda korona, uturinda n'impanuka, uturindira ababyeyi, bari bagiye kwa muganga. Barabyara barabyara none barahetse we ariko uzikurinda mana we mana uzikurinda uzikurinda mana we turi mu bitaro tubaye turembye tubaye turi bazima turashima izina ry'Imana yadukuye mu bitaro iturindira urupfu ariko uzikurinda uzikurinda mana we mana uzikurinda uzikurinda mana we uzikurinda tiriba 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 haleluya tiriba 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 tiriba
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.